banya kubahwa babiswe sida banya kwa badepite mwaramutse tugiye gutangira imirimo y'inteko rusange turi abadepite 72 umubare rero wa ngombwa ukenewe kugira ngo imirimo y'inteko rusange ikorwe mu buryo bwemewe n'amategeko ukaba uhari kuri gahunda y'uyu munsi hariho gusuzuma ishingiro ry'umushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenza ibikorwa bya guverinoma uyu mushinga rero ukaba waratangijwe n'itsinda ry'abadepite aribo Vice Presidente Mukabagwiza Eda ukuriye itsinda Depite Mukwa Valence Depite Munyaneza Omar Depite Nyirahiri Nyirabega Bitari na Depite Mukabarisa Jabunya mbere yuko dutangira ibiri kuri gahunda y'uyu munsi nagira ngo mbaze niba nta mudepite ufite ikibazo yagejwe n'abaturage kugira ngo tumuhe umwanya kigeze ku nteko rusange nk'uko ingingo y'ijana 58 itegeko ngenga rigena imikorere y'umutwe w'abadepite ibiteganya ndabona ritawe nagira ngo rero dutangire gusuzuma ishingiro ry'umushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma sabe nyakubahwa Vice President Mukabagwiza Eda ukuriye itsinda afata umwanya atugezeho isobanurampamvu ry'umushinga w'itegeko hanyuma tuze kubona kwemereza ishingiro umwanya ni uwa nyakubahwa Vice President nyakubahwa president w'abadepite murakoze kuduha uyu mwanya nk'itsinda ritangiza umushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nyakubahwa vice perezida banyakubahwa abadepite dushingiye ku itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo mu 2023 ryavuguruwe mu 2015 cyane cyane mu ngingo yaryo ya 88 zerekeye ububasha bwo gutangiza no gukurura umushinga w'itegeko ushingiye kandi ku itegeko ngenga nimero 006 akarongo 2018 akadomo OL yo kwa 8 z'ukwezi kwa 9 2018 igena imikorere y'umutwe w'abadepite cyane cyane mu ngingo yaryo y'ijana na 26 yerekeye itangizwa umushinga w'itegeko ikozwe n'umudepite ushingiye kandi ku cyemezo cy'inteko rusange umutwe w'abadepite yo ku itariki ya 6 z'ukwezi kwa 11 2019 yemeje ingamba zikubiyemo impinduka zigamije kunoza ishyirwa mu bikorwa inshingano z'umutwe w'abadepite cyane cyane mu byerekeye ingamba zo kunoza inshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma twebwe tugize iri tsinda nk'uko mumaze kubivuga nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite itsinda rigizwe na depite Muhakwa Valence ari nawe twagize perezida wungirije w'iri tsinda ubwo ni vice perezida rikaba ririmo depite Nyirabega Etari hakaba kandi depite Mukabarisa Germain hakaba na depite Munyaneza Omar nanjye depite Mukabagwiza Eda urikuriye twatangije umushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma tugiye kubagezaho muri make ibirikubiyemo ndetse tunabasaba bajya kubahwa kuryemereza ishingiro banya kubahwa abadepite ingingo y'ijana 28 y'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo mu 2023 ryavuguruwe mu 2015 teganya ko uburyo umudepite umutwe w'abadepite umenya ukanagenzura ibikorwa bya guverinoma ari kubaza mu magambo kubaza mu nyandiko kubaza muri komisiyo gushyiraho komisiyo y'igenzura kubarizwa mu ruhame rw'inteko iyi ngingo kandi iteganya ko itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma ingingo y'ijana 31 y'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ryo mu 2023 ryavuguruwe mu 2015
yo ikaba iteganya uburyo sena imenye ikanagenzura ibikorwa bya guverinoma iteganya ko mu rwego rwo kumenya no kugenzura imikorere ya guverinoma abagize sena bashobora kubaza minisitiri w'intebe mu magambo cyangwa mu nyandiko agasubiza ubwe iyo ari ibibazo byerekeye guverinoma yose cyangwa minisiteri nyinshi icyarimwe cyangwa agasubirizwa n'abagize guverinoma bireba kugeza ubu itegeko ngenga navuze haruguru rigena uburyo inteko ishinga amategeko imenya kandi ikagenzura ibikorwa n'imikorere bya guverinoma niryo inteko ishinga amategeko yifashisha mu gushyira mu bikorwa inshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma itegeko ngenga imaze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nyakubahwa visi perezida nyakubahwa abadepite imaze imyaka irenga 15 bishyizweho bikaba bikwiye ko rivugururwa kugira ngo rihuzwe n'itegeko nshinga rya repubulika y'u rwanda ndetse rigafasha no gukuraho bikanafasha no gukuraho ibyuho byagiye bigaragara n'ishyirwa mu bikorwa ryaryo no kugena indi mikorere mishya mu rwego rwo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bizatuma habaho gukurikirana uko bikwiye gahunda za guverinoma no kunoza imicungire myiza y'umutungo wa leta iryo tegeko ngenga rigena uburyo inteko ishinga amategeko imenya kandi ikagenzura ibikorwa n'imikorere bya guverinoma bigaragaramo bimwe mu bibazo bikurikira icya mbere iri tegeko ngenga ntiriteganya uburyo komisiyo zihoraho nk'urwego zishobora gukora bimwe mu bikorwa byo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma muri komisiyo haba kuri za minisiteri cyangwa ibigo biri mu nshingano zazo icya kabiri itegeko ngenga riteganya uburyo ugize inteko ishinga amategeko ku giti cye cyangwa itsinda ryabo bashobora gutangiza igikorwa cyo kumenya ibikorwa bya guverinoma ariko ntiriteganya uburyo ubwo bubasha bushyirwa mu bikorwa ntabwo riteganya iby'ikibazo ugize inteko ishinga amategeko ashobora kubaza ugize guverinoma kigomba kuba cyujuje n'ikibazo kidashobora kuba cyakwemerwa ntabwo kandi rinateganya uburyo procedure gukurikizwa mu gihe cyo gutanga ibisubizo ku kibazo ugize guverinoma mu nteko rusange cya gatatu itegeko ngenga ntabwo ritandukanya ku buryo bwumvikana mu buryo buteganyijwe mu itegeko nshinga kubaza mu magambo kubaza mu nyandiko kubaza muri komisiyo gushyiraho komisiyo y'igenzura kubarizwa mu ruhame rw'inteko uburyo bushobora gukoreshwa mu kumenya ibikorwa bya guverinoma n'uburyo bushobora gukoreshwa mu kugenzura ibikorwa bya guverinoma icya kane itegeko ngenga ntibiteganya nanone ibigomba gukurikizwa na komisiyo zihoraho izindi nzego cyangwa se abagize inteko ishinga amategeko mu gukora igenamigambi ryerekeye kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma icya gatanu iryo tegeko ngenga navuze haruguru rigena imikorere y'umutwe w'abadepite ingingo yaryo ya 72 iteganya ko mu gihe komisiyo zihoraho zisuzuma raporo ya komisiyo n'iy'inzego igihe komisiyo ikora nko kubariza muri komisiyo ariko itegeko ngenga rigena kumenya no kugenzura ibikorwa n'imikorere bya guverinoma rikaba ritarateganyije uburyo bikorwamo itegeko n'indi mpamvu ya nyuma ariko tutazirondoye zose tugarukiye kuri izo gusa itegeko ngenga ntabwo rigaragaza uburyo sena ishyira mu bikorwa inshingano yo gukurikirana amahame remezo mu rwego rwo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma zimwe rero mu mpinduka mu buryo inteko ishinga amategeko imenya kandi ikagenzura ibikorwa bya guverinoma ziteganyijwe muri uyu mushinga w'itegeko ngenga nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nyakubahwa visi perezida nyakubahwa abadepite twazibagezaho munyemerere mbagezeho muri make zimwe muri izo mpinduka bijyanye no gushyira mu bikorwa iyo nshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma impinduka ziteganijwe muri uyu mushinga w'itegeko ngenga
igena ibigomba gukurikizwa kumenya no kugenza ibikorwa bya guverinoma turimo gusabira ishimwe. Impinduka ya mbere ni uruhare rw'ugize inteko ishinga amategeko cyangwa itsinda ryabo mu gutangiza igikorwa cyo kumenya ibikorwa bya guverinoma. Ugize inteko ishinga amategeko cyangwa itsinda ryabo hashingiwe ku mutwe babarizwamo bashobora gutangiza igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bakoresheje uburyo bukurikije. Ububasha bwo gusaba ugize guverinoma ibisobanuro mu magambo mu rwego rwo kumenya ibikorwa bya guverinoma. Ububasha bwo gusaba ugize guverinoma gutanga ibisobanuro mu nyandiko. Hakaba kandi n'ububasha bwo gusaba ugize guverinoma kugeza ku nteko rusange ikibazo kigezweho muri icyo gihe. Muri uyu mushinga w'itegeko ngenga hateganyijwe uburyo ibyo byose bikorwamo. Icya kabiri ni uruhare rwa komisiyo zihoraho mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Muri uyu mushinga w'itegeko ngenga komisiyo zihoraho zagizwe ishingiro ry'ibikorwa byo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bikaba bivuze ko kuri komisiyo zihoraho zifite ububasha cyangwa se zizaba zifite ububasha mu gihe uyu mushinga w'itegeko ngenga waba utowe wemejwe ububasha bwo kumenya bimwe mu bikorwa bya guverinoma hagamijwe gukumira ibi bikurikira: gukumira ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko, gukumira cya kabiri ni ishyirwa mu bikorwa rya politiki za leta, gukurikirana uko izo politiki za leta zishyirwa mu bikorwa. Icya gatatu ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga na gahunda biteganyijwe mu ngengo y'imari ya leta, ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zo ku rwego rw'akarere no ku rwego mpuzamahanga, n'ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro y'inteko rusange ishyikirizwa guverinoma. Ubwo buryo buzadufasha gukurikiranira hafi ibyo bikorwa kugira ngo hakumirwe ibishobora kutagenda neza mu gihe gukumira bitaba byakozwe. Banyakubahwa, muri ya mushinga w'itegeko komisiyo zihoraho zahawe ububasha bwo kumenya ibikorwa bya guverinoma ku ikurikirana ry'ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko mu gihe itegeko rimaze amezi atandatu ritangajwe mu igazeti ya leta hashingiwe ku nshingano z'iyo komisiyo. Komisiyo kandi ihoraho isuzuma ku itegeko iteka amabwiriza biteganijwe mu itegeko byashyizweho no kureba ko ibikubiye muri ibyo bihura n'ibiteganijwe mu itegeko byatangajwe. Mu gihe kandi itegeko rimaze nibura imyaka itatu rishyirwa mu bikorwa, komisiyo ihoraho isuzuma ko itegeko ryageze ku nshingano yaryo kandi igasuzuma ko rishyira mu bikorwa politiki rishingiraho mu rwego rwo gukemura ikibazo cyatumye iryo tegeko rishyirwaho, ikanasuzuma niba nta bibazo bishobora kuba byaratejwe n'itegeko kubo rigenewe cyangwa abarikoresha, no kureba ko itegeko ryashyizweho riswi n'abaturarwanda ku buryo ribafasha gukumira cyangwa gushyira mu bikorwa ibyo riteganya. Mu gihe cyo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko, komisiyo ihoraho ishobora gutumira uwo ari we wese ikeneye amakuru imunyujije kuri perezida w'umutwe bireba. Muri mushinga w'itegeko, komisiyo ihoraho iba ifite mu nshingano yahawe ububasha bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa rya politiki, gahunda n'ingamba za leta byemejwe hagamijwe kureba uko intego ziteganyijwemo zizagerwaho cyangwa se zagezweho. Gukurikirana ishyirwa mu bikorwa rya politiki ya leta bikorwa mu byiciro bibiri. Mu cyiciro cya mbere, komisiyo ihoraho mu gusuzuma politiki ya leta yemejwe n'inama y'abaminisitiri isuzuma iyo politiki itari yashyirwa mu bikorwa cyangwa se itarengeje amezi atandatu itangiye gushyirwa mu bikorwa. Icyo gihe hazaba hagamijwe kureba ko intego zayo zizakemura ikibazo yashyiriweho no kureba niba isubiza ibibazo by'abaturage. Icyiciro cya kabiri, komisiyo isuzuma politiki ya leta nyuma y'imyaka ine itangiye gushyirwa mu bikorwa
harebwa niba gahunda n'imishinga byashyizweho hagamije gushyira mu bikorwa politiki ya leta byarashyizweho icyo ibyo bikorwa byagejeje ku bagenerwabikorwa ko ibyagezweho byari biguye n'ibyari biteganijwe ndetse hakanarebwa uburambe bw'ibyagezweho muri politiki n'ibindi mu ntangiriro ya buri mwaka w'ingengo y'imari komisiyo ihoraho ibyifuza ihabwa ibisobanuro ku buryo bwimbitse kuri politiki gahunda n'ingamba za minisiteri bizashyirwa mu bikorwa hashingiwe ku ngengo y'imari zagenewe n'inteko ishinga amategeko mu byerekeye gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga na gahunda biteganijwe mu ngengo y'imari ya leta buri komisiyo ihoraho ikurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga iteganijwe mu ngengo y'imari ya leta ifite aho ihuriye n'inshingano zayo mu gihe cyo gusuzuma inyandiko y'imbanzirizamushinga y'ingengo y'imari y'igihe iciriritse na nyuma y'amezi abiri itegeko rigena ingengo y'imari ya leta ritangajwe mu igazeti ya leta izo nabyo biteganijwe muri uyu mushinga komisiyo ihoraho nanone hateganijwe ko ikurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imishinga na gahunda biteganijwe mu ngengo y'imari ya leta yita ku gusuzuma niba igenamigambi ryateganijwe ryarakurikijwe mu gihe cyo gushyira mu bikorwa iyo mishinga na gahunda kureba niba amafaranga yateganijwe gukoreshwa yarabonetse kandi yarakoreshejwe icyo yari agenewe guhuza ibikorwa bimaze gukorwa n'ingengo y'imari imaze kubitangwaho nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nyakubahwa visi perezida nyakubahwa abadepite impinduka yerekeye gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro y'inteko rusange ishyikirizwa guverinoma nayo yatekerejweho minisitiri w'intebe ashyikiriza perezida w'umutwe bireba inyandiko igaragaza uburyo imyanzuro yafashwe n'inteko rusange ya buri mutwe yashyizwe mu bikorwa mu gihe cyo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro y'inteko rusange yashyikirijwe guverinoma komisiyo ihoraho isesengura amakuru akubiye mu nyandiko igaragaza uko imyanzuro yashyizwe mu bikorwa ikanareba niba yarashyizwe koko mu bikorwa uko byari byifuzwa isesengura ingamba zashyizweho harebwa niba zarashyizweho kandi ko zisubiza ikibazo cyatumye uwo mwanzuro ufatwa n'inteko ishinga amategeko no gusesengura uko umwanzuro wafashwe washyizwe mu bikorwa n'inzego bireba uyu mushinga kandi uteganya ko komisiyo ihoraho imaze gusesengura ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko politiki ya leta imishinga na gahunda biteganijwe mu ngengo y'imari ya leta gahunda n'ingamba z'iterambere zo ku rwego rw'akarere no ku rwego mpuzamahanga n'iry'imyanzuro y'inteko rusange yashyikirijwe guverinoma ikorera inteko rusange raporo nyuma yo kugezwaho raporo ya komisiyo ihoraho inteko rusange ishobora kwifataho umwe mu myanzuro ikurikira umwe mu mwanzuro uyu mushinga uteganya ni ukunyurwa hashingiwe kuri raporo ya komisiyo igaragaza ko nta kibazo cyagaragaye mu nzu komisiyo ihoraho yasesengura undi mwanzuro ushoboka ni ugufata imyanzuro y'ibigomba kunozwa cyangwa gukurikiranwa ikagezwa kuri guverinoma hakanagenwa igihe igomba kuba yashyizwe mu bikorwa undi mwanzuro uteganijwe ni ukwemeza ko hakoreshwa uburyo bwo kugenzura ibikorwa bya guverinoma buteganywa n'iri tegeko ngenga uyu mushinga kandi mu bindi uteganya harimo abakorerwa igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma banyakubahwa madepite indi mpinduka y'ireme iri muri uyu mushinga w'itegeko ni iyerekeye abakorerwa igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma muri uyu mushinga hateganijwe ugize guverinoma n'abayobozi b'inzego za leta bikorewe muri komisiyo ihoraho mu buryo bwo kumenya ibikorwa bya guverinoma icyakora abayobozi b'inzego babazwa gusa ibijyanye n'amakosa yo mu rwego rwa tekiniki niko uyu mushinga ubiteganya icya kane ni umwihariko uyu mushinga wazanye wa komisiyo ifite mu nshingano kugenzura imikoreshereze y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu ndetse na komisiyo
ifite mu nshingano imari n'umutungo mu rwego rwo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Tuvuze by'umwihariko kuri komisiyo ifite mu nshingano kugenzura imikoreshereze y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu gufasha izindi komisiyo kubona amakuru yo gutangiza igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, nyakubahwa Visi Perezida wa nyakubahwa w'Abadepite, nk'uko mubizi urwego rw'umugenzuzi mukuru w'imari ya Leta rushyikiriza Inteko Ishinga Amategeko raporo yuzuye ifoto y'umutungo wa Leta irimo imikoreshereze y'imari ya Leta komisiyo ishinzwe kugenzura imikoreshereze y'ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu ikayisesengura igakorera Inteko Rusange raporo mu gihe kitarenze amezi atandatu. Muri uyu mushinga w'itegeko komisiyo ifite mu nshingano gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu ihabwa inshingano yo gufasha izindi komisiyo zihoraho mu kubona amakuru yo gutangiza ibikorwa bya guverinoma byo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Komisiyo ya PAC ariyo nyine ifite mu nshingano gukurikirana imikoreshereze y'imari n'umutungo by'igihugu ishyikiriza biro y'umutwe w'abadepite imishinga cyangwa izindi gahunda zose bya Leta zagaragayemo imicungire mibi itabashije yo gusura nka komisiyo ikagaragaza izindi komisiyo zihoraho zibifite mu nshingano zayikurikirana hagamijwe gutangiza igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Undi mwihariko mu gihe cyo gusuzuma inyandiko y'imbanzirizamushinga y'ingengo y'imari y'igihe giciriritse na nyuma y'amezi abiri itegeko rigena ingengo y'imari ya Leta bitangajwe mu igazeti ya Leta ya Repubulika y'u Rwanda, komisiyo ifite ingengo y'imari n'umutungo by'igihugu mu nshingano ishyikiriza biro y'umutwe w'abadepite imishinga na gahunda biteganijwe mu ngengo y'imari kandi biri mu nshingano za buri komisiyo ihoraho kugira ngo ikurikirane ishyirwa mu bikorwa ryazo hagamijwe gukumira amakosa y'imicungire y'imari ya Leta. Uwo ni umwihariko wa komisiyo ifite mu nshingano imari n'umutungo mu gufasha izindi komisiyo kubona amakuru. Ikindi cya gatanu, kumenyesha Inteko Ishinga Amategeko ibikorwa bya guverinoma. Ibyo nabyo byatekerejweho muri uyu mushinga tubashyikiriza. Muri uyu mushinga hagiye hagaragazwa uburyo guverinoma ishyikiriza Inteko Ishinga Amategeko ndetse hanagaragazwa na procedure ikurikizwa mu buryo bw'imikoranire hagati ya guverinoma n'Inteko Ishinga Amategeko. Bumwe mu buryo Inteko Ishinga Amategeko imenya ibikorwa bya guverinoma byateganijwe muri iyi mbanziriza ishinga ubwo buryo ni ubu bukurikira. Minisitiri w'Intebe ashyikiriza Inteko Ishinga Amategeko gahunda ya guverinoma bitarenze iminsi 30 uhereye igihe yatangiriye imirimo ye. Umunsi wo kugezwaho gahunda ya guverinoma wumvikanwaho n'aba perezida b'imitwe yombi y'Inteko Ishinga Amategeko bakabimenyesha Minisitiri w'Intebe nibura iminsi 7 mbere iyo bishoboka. Nyuma yo kugezwaho gahunda ya guverinoma buri mutwe ufata icyemezo ukwawo gukurikije itegeko ngenga rigena imikorere yawo. Ikindi rimwe mu gihembwe cy'Inteko Ishinga Amategeko, Minisitiri w'Intebe asobanurira Inteko Ishinga Amategeko imitwe yombi iteranye ibikorwa bya guverinoma. Muri uyu mushinga hateganywa n'uburyo bikorwamo hagaragazwa ko nyuma yo kugezwaho ibikorwa bya guverinoma nta mwanzuro inteko rusange ifata. Rimwe mu gihembwe n'igihe cyose bibaye ngombwa, Minisitiri ufite imari mu nshingano ze amenyesha umutwe w'abadepite uko ubukungu rusange n'ingengo y'imari bihagaze ndetse hateganywa n'uburyo bikorwamo. Hakanateganywa ko nyuma yo kumenyeshwa uko ubukungu rusange buhagaze n'ingengo y'imari bihagaze nta mwanzuro inteko rusange ifata. Binyujijwe kandi kuri Minisitiri w'Intebe, Minisitiri ufite imari mu nshingano ategura kandi agashyikiriza mu nyandiko umutwe w'abadepite raporo ihujwe y'amezi atandatu yemejwe n'inama y'abaminisitiri gushyirwa mu bikorwa ry'ingengo y'imari ya Leta. Ikindi ni uko ugize guverinoma aza gusobanurira mu magambo inteko rusange ya buri mutwe politike yemejwe n'inama y'abaminisitiri mu gihe kitarenze amezi atatu uhereye ku munsi yemerejweho. Nyuma yo kugezwaho politiki yemejwe,
amwanzuro inteko rusange ifata. Ibindi bitekerezo ni ku ngingo ya gatandatu ijyanye n'ibikubiye muri uyu mushinga ni ibindi bitekerezo bihindura imwe mu mikorere bikubiye mu mbanziriza mushinga cyangwa se mu mushinga w'itegeko ngenga turi kubashyikiriza. Muri uyu mushinga w'itegeko ngenga hateganyijwe amabwiriza ya perezida. Amabwiriza ya perezida ni inyandiko yemezwa n'inama y'abaperezida buri mutwe igaragaza uburyo burambuye uko ibikubiye mu ngingo zimwe na zimwe z'iri tegeko ngenga bishyirwa mu bikorwa. Aho hirya no hino yitwa guide iradufasha gusobanukirwa neza ibyo ari byo. Inyandiko rero zigaragaza mu buryo bwimbitse inzira igikorwa gikorwamo, ibice bigize igikorwa, abagikora, ibisabwa n'ibigomba kwitabwaho by'umwihariko ku bikorwa bimwe na bimwe. Uyu mushinga w'itegeko uteganya amahame agenga igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, ariyo gushyira imbere inyungu rusange, kugira ubwigenge mu gikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, ubunyangamugayo, kugira ibanga, gukorera mu mucyo, kutabogama mu gihe cyo gufata ibyemezo, kugaragaza aho umuntu afite inyungu bwite iyo zihari. Ayo ni amahame abantu bagomba kubahiriza muri iki gikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma. Iteganyabikorwa kandi ryerekeye kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma ryatekerejweho irya buri mwaka, irya buri gihembwe ndetse na buri cyumweru mu buryo bwo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, rikamenyeshwa Perezida wa Repubulika, kopi yaryo ikohererezwa Perezida w'undi mutwe ndetse na Minisitiri w'Intebe. Muri uyu mushinga w'itegeko hatandukanyijwe uburyo bukoreshwa mu kumenya ibikorwa bya guverinoma, ariko kubaza mu magambo, kubaza mu nyandiko no kumenya ibikorwa bya guverinoma bikorewe muri komisiyo ihoraho ndetse no kubaza ikibazo kigezweho muri icyo gihe. Kugenzura ibikorwa bya guverinoma hifashishwa uburyo bwo kubaza muri komisiyo, gushyiraho komisiyo y'igenzura no kubariza mu ruhame rw'intebe. Hagamijwe kandi gushyira mu bikorwa ingingo y'ijana na mirongo itatu na gatatu y'itegeko nshinga igena ko umunsi umwe mu cyumweru uharirwa ibibazo abagize inteko ishinga amategeko bageza kuri guverinoma n'ibisubizo bahabwa. Hagenwe ubwoko bw'ibibazo bibazwa, hagenwa ko ari umunsi uharirwa ibibazo byahariwe kubaza mu magambo n'ibibazo bigezweho muri icyo gihe, hateganywa n'uburyo bwo gufata ibyemezo igihe ari ngombwa. Byerekeye kugenzura ibikorwa bya guverinoma hanogejwe imikorere yerekeye kubariza muri komisiyo, imikorere ya komisiyo y'igenzura n'uburyo bwo kubariza mu ruhame n'ibindi. Muri uyu mushinga kandi hatandukanijwe byerekeye gukuraho icyizere no gusaba kugaragariza icyizere ibikorwa bya guverinoma, hagaragazwa uburyo bikorwamo. Umushinga w'itegeko wateganyije uburyo Minisitiri w'Intebe ashobora gusaba abagize umutwe w'abadepite kugaragariza icyizere, haba mu kwemeza gahunda y'ibikorwa bya guverinoma cyangwa mu gutora umushinga w'itegeko. Muri uyu mushinga kandi hanagaragazwa neza uburyo bukoreshwa mu gihe cyo kugaragariza icyizere ishingiye mu kwemeza umushinga w'itegeko rigenga ingengo y'imari ya Leta, itemejwe n'umutwe w'abadepite. Minisitiri w'Intebe asaba kugaragarizwa icyizere binyuze mu kuwutorera mu nteko rusange. Mu gihe gusaba kugaragarizwa icyizere bireba undi mushinga w'itegeko, inteko rusange y'umutwe w'abadepite iwutora utanyuze muri komisiyo. Muri uyu mushinga w'itegeko ngenga hateganyijwemo ingingo y'ibisobanuro by'amagambo mu rwego rwo gufasha gukoresha itegeko ngenga kumva neza amwe mu magambo akoreshwamo. Muri uyu mushinga w'itegeko ngenga hateganyijwe kandi ibyaha n'ibihano byabyo
bishobora gukorwa mu gihe cyo gushyira mu bikorwa inshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma kubera ko nta rindi tegeko ryabiteganya. Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, Nyakubahwa Visi Perezida, Nyakubahwa Abadepite, mu gusoza nagira ngo mbagezeho imiterere y'umushinga w'itegeko ngenga. Uyu mushinga w'itegeko ngenga ugizwe n'ingingo 96 ziri mu mitwe 6 ikurikije. Umutwe wa mbere werekeye ingingo rusange, umutwe wa kabiri ugena ibyerekeye kumenya ibikorwa bya guverinoma, umutwe wa gatatu ugena ibyerekeye kugenzura ibikorwa bya guverinoma, umutwe wa kane ugena ibyerekeranye no gukuraho icyizere no gusaba kugaragariza icyizere ibikorwa bya guverinoma, umutwe wa gatanu ugena ibyaha n'ibihano badakurikiza ibiteganywa muri iri tegeko, umutwe wa gatandatu ukaba ukubiyemo ingingo inyuranye n'izisoza. Nshingiye ku mpamvu z'umushinga w'itegeko ngenga twagaragaje haruguru kandi usanga zizafasha mu gushyira mu bikorwa inshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, Nyakubahwa Visi Perezida, Nyakubahwa Abadepite, izina ry'itsinda ryatangije uyu mushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma, ndasaba abagize inteko rusange ko nyuma y'ibisobanuro mutanzeho mwakwemeza ishingiro ryawo. Nshingiye kandi ku ngingo ya 93 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo mu 2003 ryavuguruwe mu 2015, nkaba nsaba uyu mushinga w'itegeko wasuzumwa ku buryo bwihutirwa. Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, Nyakubahwa Visi Perezida, Nyakubahwa Abadepite, impamvu twumva wakwihutirwa ni uko itsinda ritekereza ko byihutishijwe ndetse bikaba ryanasohoka mu gihe kiri cya vuba byafasha abadepite cyangwa se abagize inteko ishinga amategeko bari muri iyi manda kuba batangira kurikoresha mbere y'uko basoza manda yabo. Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite, Nyakubahwa Visi Perezida, Nyakubahwa Abadepite, mbashimiye cyane umwanya mwafashe wo kuntega amatwi mu izina rya bagenzi banjye, kuko nk'uko bigaragara twafashe umwanya munini ariko biraterwa n'uburemere bw'uyu mushinga ndetse n'ibisobanuro byimbitse byagombaga gutangwa kugira ngo buri wese abashe kubisobanukirwa. Murakoze Nyakubahwa Perezida w'Umutwe w'Abadepite. Murakoze cyane Nyakubahwa Visi Perezida Eda Mukabagwiza kuri ibyo bisobanuro mutugejejeho kandi mu buryo bwumvikana by'impamvu y'uyu mushinga w'itegeko ngenga. Hakaba rero hari abadepite 9 basaba ijambo kuri lisite ya kabiri: Depite Mukayijore, Depite Nyirahirwa, Depite Bizimana Minani, Depite Rubagumya, Depite Musorini, Depite Mukabunani, Depite Bitunguramye, Depite Senani na Visi Perezida Musafazi. Ijambo ni irya Depite Mukayijore. Menya ko asipika kuma ijambo. Ndagira ngo nshimire abagize itsinda ryose ryatangije umushinga w'itegeko ngenga rigenga inteko uburyo imenya kandi ikagenza ibikorwa bya n'imikorere ya guverinoma, kandi ngira ngo nshimire na Nyakubahwa Visi Perezidante ku isobanura mpamvu y'umushinga w'itegeko ngenga, kandi ngira ngo ngaragaze ko n'ishingiro ryayo ndishyigikiye. Nyakubahwa Sipika, no kuba wasuzumwa mu buryo bwihuse nabyo birumvikana, nabyo ndabishyigikiye Nyakubahwa Sipika. Nyakubahwa Sipika, iyo usomye mu isobanura mpamvu hari byo itsinda ryagaragaje mu itegeko ngenga risanzwe rikoreshwa ubu ngubu nk'ibibazo, bityo itsinda ryabishyize mu duce 11. Nyakubahwa Sipika, rero wasoma mu gace kaho ka 10 bavuga ko itegeko ngenga ryari risanzwe rikoreshwa ubu ngubu ntabwo rigaragaza uburyo sena ishyira mu bikorwa inshingano
yo gukurikirana amahame remezo avugwa mu itegeko nshinga mu ngingo ya cumi. Nanone wasoma mu ngingo zose zigize uyu mushinga, ntaho ubona icyo cyagaragajwe nk'ikibazo ngo byibura hagaragare ingingo itanga igisubizo kuri icyo kibazo. Nibajije ndagira ngo nyakubahwa Vice Presidente cyangwa se itsinda ryose muri rusange badusobanurire ahangaha iki kibazo ko wakigaragaje muri buno buce cumi na kamwe, igisubizo cyako ni ikihe? Ikindi nyakubahwa Speaker, ndisegura ntabwo ari kwinjira mu ngingo. Iyo usomye ingingo ya 50 y'uyu mushinga w'itegeko ngenga, ubona harimo uburyo inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite buriya buryo butanu bugaragazwa uko bizaba bazakora bamenya cyangwa se bagenzura ibikorwa bya guverinoma. Ariko mu ngingo ya 51 ntabwo hagaragara uko sena ubwo buryo buzakorwa n'ubuhe. Ndagira ngo nyakubahwa Speaker babigarutse badusobanurire sino umushinga w'itegeko ndawushyigikiye. Murakoze. Koze ijambo ni rya Depite Nyirahirwa. Nimeye nyakubahwa Speaker kumpa ijambo. Nshimire cyane itsinda ryateguye ivugururwa ry'uyu mushinga w'itegeko ngenga. Hagaragaramo impinduka nyinshi. Mbashimire cyane ku guhuza inyito y'itegeko ngenga uko yari iteganijwe, uko iteganijwe mu itegeko nshinga, akaba ariwo aribyo bafashe. Kandi nongere kubashimira ko uyu mushinga w'itegeko noneho ingingo zagiye zihabwa inyito ndetse n'imitwe igize uyu mushinga w'itegeko ukagaragara. Mbashimiye cyane nanone uburyo ingingo zavuye kuri 62 zikagera kuri 96, bivuga ko hari ibitekerezo byongewemo. Ni muri uwo mujyo nyakubahwa Speaker, nifuzaga ko mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma binyuze muri komisiyo kongerwamo igitekerezo cy'uko muri ubu buryo bwo kugenzura igenzura rikumira hakongerwamo mu bijyanye n'uko hariya byagiye bigaragara mu mushinga w'itegeko ko hazabaho gusesengura intego z'icyerekezo cy'igihugu, politike, inshingano z'inzego, ndetse hakazakorwa no ku bijyanye no gusesengura intego zirambye z'ikinyagihumbi zirambye. Aho rero nkaba nifuzaga nyakubahwa Speaker ko niba ntacyo bitwaye hakongerwamo no gusuzuma raporo mpuzamahanga u Rwanda rukorerwaho isuzuma, kugira ngo inteko ishinga amategeko izigireho amakuru ndetse n'ibiba ngombwa ikurikirane uko igihugu gikora kugira ngo bishyirwe mu bikorwa neza. Aha ndashaka kuvuga nko ku isuzuma ngarukagihe ry'uburenganzira bwa muntu cyangwa Universal Periodic Review UPR. Igihugu cyacu nk'uko biteganywa n'itangazo ry'umuryango w'abibumbye gikorerwa iri suzuma n'ibindi bihugu byagenwe byo ku isi. Ugasanga kenshi inteko ishinga amategeko ntabwo ifite amakuru ku bijyanye n'iryo suzumwa ririmo rikorerwa igihugu mu bijyanye no kubahiriza uburenganzira bwa muntu, kandi umuryango w'abibumbye unateganya n'ubufasha tekinike ku bihugu byaba byagize ingorane. Mu gihe rero inteko ishinga amategeko yagira amakuru kuri izi raporo zo mu rwego rw'umuryango w'abibumbye no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'imyanzuro ibireba igihugu cyacu byakorwa, aba nifuza ko nyakubahwa Speaker bibaye ntacyo byabangamiraho andi mategeko atugenga iki gitekerezo nacyo cyashyirwa muri uyu mushinga w'itegeko ngenga, tukaza inteko ishinga amategeko ikazajya imenya amakuru y'ibikubiye muri izi raporo binyuze muri komisiyo zihoraho. Ndabashimiye nyakubahwa Speaker.
Nakoze ijambo ni rya Depite Bizimana Minani. Nakoze nyakubahwa Speaker ku ijambo. Inanga ndashimira iri tsinda ryateguye umushinga w'itegeko kandi nkashyigikiye mu by'ukuri ko wakwiwa mu buryo bwihuse kuko wakemura ibibazo byinshi. Ariko mfite ikibazo ku mutwe wa gatanu ureba n'ibyaha n'ibihano. Nashaka kubaza iri tsinda niba mu by'ukuri barasanze ishyirwa mu bikorwa ry'iri tegeko nyima nta makosa yavukamo, bakaba baribanze ku byaha n'ibihano ntibibanze ku makosa ashobora gukorwa. Nk'urugero muzi ko dukunze kugira ikibazo cy'amateka atinda. Ese uwatindije iteka kurishyiraho abakoze ikosa, numva mu by'ukuri nawe yagira ikintu ateganyirizwa cyaba ari igihano kiri administrative. Uburyo aho niho mbonye urugero rwihuse, ariko wenda itsinda ryo rizacukumba rero andi makosa yandi, numva mu by'ukuri bashyiramo n'amakosa ashobora gukorwa n'uburyo yahanwa. Kuko iyo bibaye ibyaha gusa ubwo aba ari crime, ariko yari amakosa ahanwa mu buryo bwa administrative kandi byashoboka urugero rumwe ntanze numva rufatika. Nifuza rero ko mu by'ukuri hashyirwamo ingingo y'amakosa yakorwa kugira ngo nabo tuyakumire. Murakoze, ndabashimiye. Murakoze. Ijambo ni irya Depite Bagumya. Murakoze nyakubahwa Speaker kumpa ijambo. Nanjye ndashimira iri tsinda ryateguye uyu mushinga w'itegeko ngenga kandi ishyigikiye ishingiro ryawo, ndetse no kuba wasuzumwa ukanatorwa mu buryo bwihuse. Nyakubahwa Speaker, mfite ibibazo nka bibiri. Icya mbere kijyanye n'igice kivuga ku gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'itegeko. Nyakubahwa Speaker, iyo usomye ingingo zivuga kuri iki gice ubona nk'aho ahibanzwe cyane ku mategeko gusa. Nubwo havugwamo amateka n'amabwiriza, ariko avugwamo ari mu buryo bwo kureba ko byashyizweho kugira ngo hagaragare ko itegeko ryashyizwe mu bikorwa. Ariko nyakubahwa Speaker, nk'uko tubizi muri iyi minsi hasigaye hari amateka, cyane cyane amateka ya Perezida ashyiraho ibintu ubundi byashyirwagaho n'amategeko. Ni ukuvuga tuvuge nk'amategeko ashyiraho ibigo, amateka ashyiraho ibigo. Aya mateka mu by'ukuri abakubiyemo ibintu byinshi, uburyo ntekereza ko umwihariko wayo utagaragaye cyangwa se hatagize elements zijya muri uyu mushinga w'itegeko byaruhanya mu by'ukuri mu gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ryayo. Kuko turebye gusa kuri ririya tegeko ngenga rishyiraho ibigo, rigaragaza ko ibigo bya leta bizajya bijyaho n'ibindi, ntitujye mu mateka nyirizina ashyiraho ibyo bigo bitandukanye, kandi haba hakubiyemo ingingo nyinshi nko gushyiraho inzego n'ibindi. Ushobora gusanga mu by'ukuri nyakubahwa Speaker hari ikintu dusize inyuma. Nagira ngo nze kumva icyo abateguye uyu mushinga babivugaho. Ikindi cya kabiri nyakubahwa Speaker, nabonye muri uyu mushinga w'itegeko mbonamo, iyo nsomye mbona bisa nk'aho mu by'ukuri igikorwa cyo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bisa nk'aho ari steps ebyiri zitandukanye. Bivuga ko komisiyo ishobora gutegura igikorwa cyo kumenya ikagikora nk'uko bigaragara muri uyu mushinga w'itegeko, kikarangiriraho hanyuma hakazaho n'igikorwa kindi biramutse bibaye ngombwa cyo kugenzura. Iyo rero ikintu ushaka kumva cyangwa gusobanukirwa kurenzaho, niba koko izi ngizi ari steps ebyiri zitandukanye nk'uko bigaragara, nk'uko nagerageje kubyinterpreta muri uyu mushinga w'itegeko, badusobanurira niba ari byo koko ari ibintu bibiri bitandukanye, bakadusobanurira n'impamvu yabyo, kubera ko ubundi uko twajyaga dusa nk'aho tubikoresha wenda hari aho bwari uburyo wenda butaradusobanukira neza, ariko ubundi byajyaga gusa nk'aho ari ikintu kimwe. Hanyuma ikindi kibazo cya nyuma mfite nyakubahwa Speaker, ni ikijyanye no kubariza muri komisiyo igihe cyo gusuzuma raporo za komisiyo cyangwa z'inzego zishyirwaho n'itegeko nshinga. Nanone nyakubahwa Speaker, nsomye mu ngingo z'iri tegeko mbona nk'aho mu gihe komisiyo zisuzuma izi raporo za komisiyo cyangwa z'inzego zishyirwaho n'itegeko nshinga, kuba komisiyo yabariza yakora ku buryo bwo kubariza muri komisiyo nabyo ari option, kuko bigaragaza ko hashobora kuboneka raporo
ya komisiyo isanzwe na raporo y'ibyakozwe nko kubariza muri komisiyo nagira ngo naho ho ngaho masobanukirwe neza nyakubahwa speaker ntabwo numva masobanukiwe neza murakoze murakoze ijambo ni rya Depute Musolini ndabashimiye right honorable speaker ko mu ijambo ndashimira n'itsinda ritugejejeho itegeko ngenga ndarishyigikiye kandi n'uburyo ryo basuzumirwa uburyo bwihuse ariko ariko ba speaker nashimye cyane kukongera ububasha bw'uko hagenzura kandi hagakumirwa cyane cyane nka komisiyo ya paka ishinzwe imari ya leta no kugenzura mu ngengo y'imari yatowe no gukurikizwa ndetse no gukumira ruswa nabishimye cyane ariko nagize ikibazo nanjye kuri steps zo kugenzura cyane cyane komisiyo ndetse n'umudepite ku giti cye ubundi santu dusesengura raporo zatanzwe n'ibigo byemewe hanyuma tukavanamo raporo nka komisiyo ikamurikirwa inteko rusange ikaba iyayo ikatumiza uhagarariye guverinoma kuba yasobanura amakosa wenda ashobora kuba yabonetsemo hano nagize ikibazo kuri stepu y'uko komisiyo yabaza uhagarariye guverinoma igakora raporo sinabonye niba yigeza kuri inteko rusange ikayigira iyayo nagize ikibazo ndetse no ku mudepite ku giti cye aha navuze se umudepite ku giti cye ko ashobora kuba yanabisomye ibinyamakuru social media akaza avuga ko ari ikibazo kitasesenguwe kitakoreye raporo akaba yabasaba ibisobanuro uhagarariye guverinoma gute ikindi nyakubahwa speaker nagizeho ikibazo ni ikibazo kigezweho ikibazo kigezweho umudepite ku giti cye cyangwa komisiyo icyo kibazo kigezeho ni ikihe kugira ngo icyo kibazo kigezweho umudepite ashobora gusabaho ubusobanuro uhagarariye guverinoma hari naho nyakubahwa vice speaker uyoboye itsinda yatuze ko aho umutwe aturukamo ni ukuvuga iki ko nari nzi ko itsinda cyangwa umudepite akora mu izina y'inteko uyu mudepite ku giti cye iyi raporo ownership y'uko inteko rusange izayobuninga bizagenda bite ndabashimye nyakubahwa speaker murakoze ijambo ni irya Depute Mukabunani murakoze nyakubahwa speaker nashakaga gukomereza ku cyo honorable Musolini yaravuze cy'ikibazo kigezweho ushobora kubona ikibazo uyu munsi nyine koko kigezweho wajya kukibaza uhagarariye guverinoma akakubwira ati ngiye kugikurikirana sinzi niba hari tutashyiramo wenda abantu batajya bashyiramo wenda igihe niba twakwiha igihe niba byagenda gute ariko kuba wenda uyu munsi habaye ikintu ugacya wumva wahamagara uhagarariye guverinoma akaza gusobanura kuri icyo kibazo cyabaye numva hari tutajya tubona umusaruro ukwiye ikindi cya kabiri ni ku byerekeranye n'ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro inteko rusange iba yafashe hari igihe
inteko rusange ifata imyanzuro ntishyirwe mu bikorwa. Komisiyo ikazabireba igasanga ntiyashyizwe mu bikorwa ikongera igafata nanone indi myanzuro. Ugasanga birahora bimeze nk'ibintu by'uruziga bizenguruka bitagira aho bigera bitagera ku musaruro. Njyewe natangaga igitekerezo ko muri biriya bihano twashyiramo ko iyo urwego rutashyize mu bikorwa imyanzuro y'inteko rusange hari igihano bateganyirizwa. Kuko usanga ikibazo kigenda kikamara imyaka itanu, icumi, buri gihe bagifatira imyanzuro kandi iyo myanzuro ntishyirwe mu bikorwa. Aho rero kugira ngo icyo kibazo gikemuke njye numvaga hajyaho ingamba nyazo zikakaye ku buryo iyo inteko rusange y'umutwe w'abadepite ifashe imyanzuro, iyo myanzuro ntishyirwe mu bikorwa habaho ibihano ku bantu batashyize mu bikorwa. Abashimiye. Akoze ijambo ni rya depite bitunguranye. Ndabashimiye nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite kumpa ijambo. Ndashima isobanurampamvu batugejejeho kandi nshyigikiye ivugururwa ry'iri tegeko ngenga. Ariko mfiteho ibibazo n'ibitekerezo ngira ngo ntange. Iyo usomye iri tegeko ngenga uburyo riteguye, usanga biro y'umutwe w'abadepite hari inshingano yahawe zo kuba yatumiza ugize guverinoma, yaba ari ukwisobanura muri komisiyo cyangwa se gutanga ibindi bisobanuro gukurikiza iri tegeko. Ariko wareba mu itegeko ngenga ritugenga umutwe w'abadepite, usanga biro y'umutwe w'abadepite n'urwego rwa gatatu mu ngingo ya cumi. Habanza inteko rusange, hakurikizaho inama y'abaperezida, hakurikiraho biro y'umutwe w'abadepite. Wajya mu ngingo ya cumi na rimwe usanga tubwira ko inteko rusange nirwo rwego rukuru rw'umutwe w'abadepite, ifite ububasha bwo gusuzuma no kwemeza amategeko n'ibibazo byose biri mu bubasha bw'umutwe w'abadepite. Nanone wajya ku ngingo ya 42 y'itegeko ngenga ritugenga, ivuga ku nshingano za biro y'umutwe w'abadepite. Ivuga ko ku gaka ka gatatu ko biro y'umutwe w'abadepite kubahiriza no gushyira mu bikorwa ibyemezo by'inteko rusange. Numva rero njyewe natanga igitekerezo cy'uko ububasha biro y'umutwe w'abadepite yashyizeho bwo gusumba ruriya rwego rukuru yasuzuma iby'isuzuma, ariko guhamagaza no gufata ibyemezo bigakomeza biri mu nshingano z'inteko rusange nk'uko itegeko ribiteganya. Numvaga wenda hari ibindi bisobanuro byatumye iyo nzira inyurwamo bayisobanura kurushaho, ariko ndabona ububasha bw'inteko rusange twaba tutabwubahirije kubera ko ni rwo rwego rukuru rwakabaye rufata ibyemezo biri mu nshingano zacu nk'inteko ishinga amategeko nk'uko biteganwa mu ngingo ya 64 y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda. Bivuga ko dufite inshingano zo kujya impaka no kuyatora noneho no koze ijambo ni rya depite Senani. Nshimiye nyakubahwa speaker kumpa ijambo. Nshimiye iri tsinda ryatangije uyu mushinga w'itegeko kandi nshyigikiye ishingiro ryawo. Nshyigikiye yuko ryanasuzumwe mu buryo bwihuse kugira ngo rishyirwe mu bikorwa. Nyakubahwa speaker, mfite ikibazo kimwe. Iyo usomye uyu mushinga w'itegeko bakavuga uburyo umutwe w'abadepite ugenzura ibikorwa bya guverinoma, bagaragaza uburyo butatu: kubaza muri komisiyo, gushyiraho komisiyo y'igenzura no kubarizwa mu ruhame rw'inteko. Narimo nibaza ntese ko mu ngingo y'128 y'itegeko nshinga hateganya uburyo butanu, ntago byaba bigaragara ko biriya bivugwa muri iri tegeko ngenga byaba bitari kuzuza na neza n'ibivugwa mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda ryo muri 2003 ryavuguwe muri 2015, kuko ho
hari ukubariza hari ukubaza mu magambo kubaza mu nyandiko bigaragara mu itegeko nshinga ariko bikaba bitagaragara muri iriya ngingo ya 50 y'iri tegeko ngenga ryatangijwe ndabashimiye nyakubahwa Spika. Murakoze nyakubahwa Spika, nagira ngo nshimire itsinda akazi keza gakozwe nubwo gakoze hasigaye imyaka ibiri, ariko wenda igice cya mbere cyari ukugira ngo tubimenye, none igice cya kabiri tubishyire mu bikorwa. Ntituratinda cyane, ariko ubwihutirwe bufite impamvu ndabushyigikiye. Hanyuma ku byo batubwiye, hari ibyo bavuze byerekeranye n'igihe nyakubahwa Premier Ministre agereza gahunda ya guverinema ku nteko rusange, n'ubundi biteganyijwe mu ngingo y'119 agace ka gatatu k'itegeko nshinga, twabikora bitarenze iminsi 30. Icyuho twebwe dufite mu gihugu cyacu kira ahandi ubona baragikemuye, ahubwo ni uko iyo inteko ishinga amategeko nyakubahwa Perezida wa Repubulika amaze kwakira indahiro z'abayigize, nabwo Premier Ministre aba agomba kuza kumenyesha abagize iyo manda nshyashya gahunda ya guverinema. Usanga rero tutari tubifite, nagize ngo nibyo bashaka kuvuga kubera ko ibindi batubwiye byo n'ubundi constitution yabiteganyaga. Icyo gihe nyakubahwa Perezida wa Repubulika amaze gutangiza imandasha yakiriye indahiro, aba atanga umurongo mugari w'ibyo yifuza kuri abo bagize iyo manda, noneho Premier Ministre akaza ufite gahunda ya guverinema akajya muri za details n'abadepite bashaka kugira ibyo bamubaza bashingiye no ku murongo Perezida wa Repubulika yavuze ubwo yakiraga indahiro zabo, barebe niba nabyo byabonekamo, kuko ubona hari ahandi biri hano ntabyo twari dufite. Hanyuma ikindi ni politiki y'igihugu cyacu ndetse no mu bihugu byateye imbere, abantu birinda gukoresha amabwiriza aha umuntu umwanya aho guha urwego. Uko nyakubahwa bitunguranye yabivuze, inzego z'umutwe w'abadepite ni inteko rusange, ni inama y'abaperezida, ni biro y'umutwe w'abadepite, ni komisiyo na komite, ni n'ubunyamabanga. Ubwo rero tugiye gufata umuntu nubwo ari umwanya, perezida w'umutwe w'abadepite, visi perezida, perezida wa komisiyo, aba ari imyanya ntabwo aba ari inzego. Amabwiriza rero yagombye kuba ay'urwego aho kuba ay'umwanya, kubera yuko muri politiki igenga inteko kolejiyalite bigomba kugaragaramo kurusha kugaragaza umuntu. Ibyo ngibyo ni mu mikorere mpuzamahanga y'inteko. Icya kabiri, nagendeba mu bihugu bindi nko mu Bufaransa babyita fiche de synthèse. Fiche de synthèse yemerwa na plenary, inteko rusange. Mwareba muri UK mu Bwongereza bayita guide to procedure. Guide to procedure nayo yemerwa na plenary. Hanyuma wareba South Africa, rules of parliament, guide to procedure nayo ni plenary yemerwa. Ariko South Africa batandukanyije amabwiriza areba abadepite n'amabwiriza areba abakozi. Amabwiriza areba abakozi yo ashyirwaho na speaker akagaragaza parliamentary procedure, niko bayita, akagaragaza uko Hansard bakora, aho itangazamakuru rihagarara n'ibiriranga iyo ryinjiye muri plenary, akagaragaza student tours iyo baje gukora za tours ko babigenza. Ni ukuvuga ngo ibyo byo speaker akora ntabwo biba bireba abadepite. Abadepite barebwa n'inteko rusange, we babareba abashyitsi basuye inteko, noneho n'abakozi b'inteko kugira ngo bakorere neza abadepite. Twabireba neza rero icyo dushaka kugira ngo tubishyire kuri top, nk'uko igihugu cyacu gisanzwe kigendera ku bintu biri kuri top. Murakoze ndabashimiye. Abanyakubahwa, kugira ngo ibibazo ariko
ubwo baragira icyo bagenda babivugaho hano wanyu nakoze nyakubahwa speaker kumpa umwanya ngo dusubize ibibazo byabajijwe n'abanyakubahwa badepite nagira ngo mbanze bashimire abanyakubahwa badepite nshimire abanyakubahwa badepite batanze ibibazo ndetse n'ibitekerezo kuri mushinga ikibazo cya mbere cyabajijwe na depite Mukayijore bijyanye n'agace ka 11 mu isobanurampamvu ndetse akaza no kugaruka ku ngingo ya 50 ndetse n'iya 51 nagira ngo ngaragaze ko mu by'ukuri ibibazo yabazaga bisobanuka cyane iyo umuntu abirebye ikibazo yabazaga cy'uburyo bugaragazwa uburyo butanu bugaragazwa ariko uruhande rwa sena bikaba bitagaragazwa nagira ngo mbonereho kuvugira rimwe ko bimwe mu bibazo abadepite banyakubahwa badepite babajije ari ibintu bizakomeza kuganirwaho mu gihe ishingiro ry'umushinga ryaba ryemejwe ibijyanye n'ibibura mu ngingo ibijyanye n'ibishobora kongerwa mu ngingo ibijyanye n'ibishobora kunozwa kurushaho ibyo byose ni ibyo abantu bashobora kureba uyu mushinga w'iri tegeko twagerageje gushaka ibitekerezo mu mpande zose zitandukanye kugerageza no gushaka ibitekerezo uruhande navuga turetse imikorere kuko yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma cyangwa se imikorere ya guverinoma ku ruhande rwa sena naho twahashatse ibindi bitekerezo nibwira ko haramutse hari ikintu gikeneye kunozwa abantu bazareba uko babyongera kuko ku ruhande rwa sena turacyategereje na igenda mu buryo bushoboka kuko nabo uyu mushinga bamenye ko uhari bibwira ko igihe cyose haba hari ibyo kunguranaho no kongera mu ngingo zibareba igihe cyose umushinga wabo gisuzumwa ni ibintu bishobora kuzagenda bikorwa ikibazo cya depite Nyirahirwa ngira ngo benshi mu banyakubahwa bafashe ijambo bagiye bashima uyu mushinga ndetse bagaragaza ko banawushyigikiye mbonereho kubibashimira nabyo ko bawushyigikiye ndetse bamwe bakanaba banagaragaje ko bashyigikiye n'ubwihutirwe bwabo ikibazo rero yabashije kijyanye nanone n'ingingo igaragara kuri uyu mushinga nubwo tutari bujye mu ngingo zose tugenda tuzisobanura ariko icyifuzo yagaragaje kiri mu ngingo ya 43 y'uyu mushinga uko hazajya habaho gukurikirana ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zo mu karere n'izo ku rwego mpuzamahanga birumvikana ko agaragaza ko izi raporo zitangwa cyane cyane imiryango mpuzamahanga u Rwanda ruba rwarabayemo umunyamuryango ko inteko ishinga amategeko yajya igira uburyo zimenya ndetse ikaba yakurikirana ibikubiyemo cyangwa se imyanzuro igenda izifatwaho ibyo nabyo ni bimwe mu bishobora kuzagenda biganirwa duhereye ku bitekerezo biri mu ngingo ubwayo ya 43 abantu bakareba bishobora kunozwa kurushaho cyangwa se kwinjizwa muri ubu buryo bwo gukora oversight nibwira ko ingingo ya 43 mu gihe umushinga waba wemerejwe ishingiro nk'uko amategeko abiteganya inama y'abaperezida niyo gusuzuma ubwo ibyo nabyo twavuga ko bizazatekerezwaho bigahabwa umurongo ikibazo cya depite Bizimana
arabaza arifuza ko amakosa arifuza ko amakosa nayo yafatwa cyangwa se agashyirwa muri uyu mushinga kugira ngo yenda rimwe na rimwe yatanze urugero amateka adashyirwaho n'iki igihe abantu batayashyiriweho bakahabwa ibihano administrative kugira ngo nabyo bibe byakurikiranwa aho kugira ngo amakosa administrative yibagirane hagaragara ibintu bijyanye n'ibyaha gusa nacyo nagishyira muri kategori y'ibintu byazatekerezwaho abantu bakareba niba bishoboka muri ubwo buryo kuko ese uhana ninde ibyo byose ni ukubitekerezaho ese icyo gihe umuntu agomba gutekereza n'urwego ruhana rutanga icyo gihano kuri ayo makosa yagaragajwe ese wemeza ko ikosa ryabaye ninde ibyo byose bigomba kugendana ku bibazo bya Depite Rubagumya arabaza ku kijyanye cyane n'amateka ateganywa ugasanga arapfa ko uyu mushinga usa n'ugaragaza gusa amategeko n'amateka agashamikiraho ariko ahanini agaragaza ko ingufu zahawe amategeko mu buryo bwo gukurikirana ko ashyirwa mu bikorwa n'ibindi ariko buriya uvuze itegeko ntabwo abasize amateka yanditsemo iyo harimo gukurikirana uko itegeko ryashyizwe mu bikorwa niba ryarashubije ibibazo byari biriho n'ibi byari birikuriyemo byose byarubahirijwe n'aya mateka abavugwa ntabwo ikivugwa ari ukureba gusa ku iteka ryagiyeho ahubwo no kureba ko iryo teka ibikubiyemo nyine nabyo bigusubiza cya kibazo cyari cyatumye itegeko risaba ku iteka rizabikora ntabwo rero mu by'ukuri navuga ko hari limit ngo abantu bagarukire ku itegeko gusa nta nubwo numva iyo limit ko yabiteye kuko itegeko uko ryakabaye n'aya mateka yose avugwamo niryo tegeka kandi amateka avugwamo aba mateka nyine yashyizweho na content yayo yose ubwo biba bikoze ryategeka byumvikane muri ubwo buryo ngira ngo byumvikanye gutyo impungenge yari afite ndibwira ko zaba zashira ikindi yabazaga ni ukumenya niba kumenya no kugenzura koko bigiye ari steps muri uyu mushinga nibyo byaratandukanijwe ni ukuvuga ngo ubundi byasaga n'ibigenda bifatanye buri gihe bimeze nk'ibihekanye ariko muri uyu mushinga dutekereza ko ari byiza kubitandukanya kugira ngo no mu mikorere yacu ya buri munsi mu gihe turi gukurikirana ibikorwa bya guverinoma tube tuzi neza etapi ijyanye no kumenya iyo ari yo tube tunasobanukiwe na etapi ijyanye no kugenzura kuko mu kumenya birashoboka ko kumenya byazageza mu kugenzura nibyo ariko ubwo ni sitepu kwayo ariko mu kugenzura haba hatangiye cya gikorwa kizana na responsabilite politike ikindi yabajije ni komisiyo zisuzuma raporo z'inzego tugezwaho akumva mu by'ukuri ikiri kugaragazwa aha ngaha nka raporo imbere y'inteko rusange akabaza kumva agasobanuza neza etape zo kugenzura zaba ari izihe hari raporo y'ibyo komisiyo ikora n'ibyo igenera inteko rusange ariko nitubireba neza mu ngingo uko ziteye turaza gusangamo ko hari etape ihari yo kugenzura nyine ku ruhande rwa komisiyo igarukira cyane kuri ba bayobozi twavuze babazwa cyane cyane ku bijyanye na tekinike ifite ikora nk'iri kubariza muri komisiyo ariko nanone niba iri gukora nk'ibariza muri komisiyo iba yahawe ububasha n'inteko rusange guhita bunatangwa muri ubu buryo bw'imikorere muri uyu mushinga w'itegeko biragaragara bikumvikana rero ko izi etape zose mu by'ukuri iyo komisiyo iri gusuzuma iri gusesengura cyangwa se iri gusuzuma iyi raporo harimo etape yemerewe mu bijyanye no kumenya nibyo ariko hari na etape yemerewe mu bijyanye no kugenzura ariko
hakaba ni na etape igerwaho n'inteko rusange kuko inteko rusange ifata imyanzuro kabone nubwo yabibizaniwe na komisiyo ihoraho yabisesenguye. Depite Musorine nawe yashimye by'umwihariko umwihariko wahawe PAC ndetse na komisiyo ya budget, natwe turabishima kandi twumvaga koko bigomba guhabwa umwihariko muri uyu mushinga. Akabaza noneho nawe yari yabajije n'icyo kijyanye n'izo steps zo kugenzura ibibazo yibazaga ahanini bibebye usanga kimwe ndetse mbimunyemereye nkabivugira rimwe urumva bisa n'ikibazo cya honorable Mukabunani. Iyo urebye ingingo ya 26 n'ingingo ya 27 muri uyu mushinga nubwo koko twavuze ko tutajya mu ngingo, harimo ibisubizo ku bibazo bibazaga mu gutandukanya igihe ikivugwa ku mudepite ku giti cye ukiri byabaza noneho n'igihe nyine iyo atari umudepite ku giti cye ubwo bishoboka ko yabaye itsinda ry'abadepite cyangwa none mu buryo bundi bwagaragajwe muri uyu mushinga ushobora kuba n'umusenateri cyangwa se itsinda ry'abasenateri. Ibyo byose byagiye bigaragazwa muri iyi ngingo. Aho numva nanone navuga natanga precision ku cyo yibajije umutwe ngo aturukamo iryo jambo ryakoreshejwe cyangwa se ayo magambo yakoreshejwe, havugwaga umutwe ni imitwe y'inteko ishinga amategeko, hari umutwe w'abadepite, hakaba na sena. Ntihari uri ukwitiranya umutwe wa politiki kuko n'ubundi turi mu nteko ishinga amategeko kuko duturuka mu mitwe ya politiki, ariko ni ubwo abantu nisobanura mpamvu byasobanuka gutyo, ndetse hari n'ahandi byatera konfisiyo abantu bazaribuza mu mushinga biramutse harimo iyo konfisiyo. Igitekerezo cyatanzwe na Depite Mukabunani ku myanzuro y'inteko itashyirwa mu bikorwa ndetse yumva ikwiriye ari ikintu gikwiye kongerwa mu bihano, aho avuga ko hari imyanzuro idashyirwa mu bikorwa ugasanga bihora bimeze nko kuzunguruka tubigarukamo, akavuga ko icyo gihe hakagombye koko kugenerwa uteganywa ibihano iyo imyanzuro itashyizwe mu bikorwa. Ndagishyira muri kategori y'ibibazo cyangwa se ibitekerezo abantu bazakomeza kuganiraho mu nama y'abaperezida mu gihe izaba isuzuma uyu mushinga uramutse wemerejwe ishingiro. Depite bitunguranye ikibazo twabashije kumva mu gihe yari afite cyo kubaza ni ikijyanye na biro igaragara nk'aho yahawe ububasha burenze ubugaragazwa n'ingingo zimwe yavuze ziri mu itegeko rigenga imikorere n'imikorere y'umutwe w'abadepite. Ibyo nabyo ngira ngo ni ibintu abantu bazaganiraho bakareba ni uruhe rwego byakagombye kunyuraho, ese bigaragazwa byose nk'urwego rufite ububasha runaka birazitira ubundi bubasha mu kujyana cyangwa se mu kunoza imikorere myiza no gutegura navuga kwiza bikoranire n'izindi nzego kugira ngo no mu gihe abantu banahamagaza ugize guverinoma habeho navuga no kubihuza n'igihe kuko nubwo hari n'ababigaragaje batese kugira ngo ni cyo kibazo hari garukeho cyabashijwe na abaremenya nta kinogeje neza icyo kibazo, ariko cyangwa ni Depite Mukabunani wakivugaga ko rimwe na rimwe byajya binatinda kubera iyo nzira. Ni ukuvuga ngo abantu bazabishyira ku munzani barebe igihe cyose byakwemezwa n'umushinga bambe n'itegeko ngenga ryaba ryatowe icyo gihe byaba byatanze umurongo. Ikibazo ngira ngo icyo gihe ni ukunoza imyandikire
dukunze kugira ingingo zivuga ngo haseguwe dukunze kugira ingingo zigira paragrafe ikaza na exception mu yindi paragrafe ikurikira ibyo byose ni ukureba ni uruhe rwego twumva rwakora kandi ruza rukemura bya bindi byose turi gushaka gukemura harimo no kwihutisha kuko hanini byaribanaga n'ikibazo cyihutirwa byaribanaga na bya bindi byo kugira ngo abantu basobanurirwe question orale autre ibyo byose niba tuvuga ngo mu minsi itatu kuko mu mushinga ni mubibona a question d'actualité rahabwa igihe koko kugira ngo koko ikomeze ibyo ari actualité na ubundi iti inze byazaba amateka ni ukuvuga rero ngo muri za procedure zacu zisanzwe z'urwego rwemeza z'urwego rushobora gufata icyemezo runaka birashoboka ko mu ngingo abantu babinoza neza bamaze kubiha umurongo n'ikifuzo ishobora kuba kimaze kumvikana neza bijyanye n'ibibazo cyangwa se ibitekerezo za depite Senani wabazaga itegeko ngenga ko niba riteganya uburyo butatu kandi constitution yo iteganya uburyo butanu uyu mushinga wagarutse kuri uburyo butanu bwose sinzi yenda niba ari ikibazo cya cy'ingingo zose zitegeranye uko hari umuntu abyifuza ariko uburyo bwose uko ari butanu bwavuzweho muri uyu mushinga nta kibagiranye kandi kiramutse nacyo cyaribagiranye mu gihe cyose abantu bakomeza kuzusanya byakorwa kuko mu by'ukuri hari uburyo butanu bwose bwaravuzwe muri constitution ntabwo rero butari kugarukwaho muri ibi ngibi bijyanye n'itegeko ntabwo ryihariye bijyanye na oversight nk'uko nari nabivuze kumenya no kugenzura byo byaratandukanyijwe kugira ngo byo gukomeza kugenda bifatanye kandi yenda mu buryo bw'imikorere ubundi koko kuba bifatanye nibyo bifite impamvu yabyo na constitution niko yabivuze ariko iyo imaze kongera kuvuga constitution ku itegeko ngenga rigenekurikizwa n'uburyo bikorwa icyo gihe haba hariho uburyo bwo kuba abantu barushaho kumenya uko buri etape ikorwa n'uburyo ikorwa ibitekerezo bya depite Imana Musa Fazil wa visi perezida so yatangiye avuga ko mu by'ukuri ryatinze uyu mushinga watinze ariko navuga ko ahari unagereye igihe kuko muri iyi myaka habayeho kwegeranya ibitekerezo cyane no kureba n'imikorere bihuza n'imikorere dufite ubu ngubu kugira ngo abantu barebe niba koko n'ibyo abantu batekereza ko ari ibibazo ari ibibazo niba ibyo abantu batekereza ko ari ibisubizo ari ibisubizo nibyo iyo abantu babasha yenda kuba babikoze nko mu mwaka umwe ushize byari kurushaho kuba byiza kubera yenda n'inzitizi zagiye ziza zijyanye n'imikorere idasanzwe twakoreyemo kubera icyorezo cya covid kugira ngo abantu babyihanganira ariko nk'uko mwanabitwemereye tubisabire ubwihutirwe igihe cyose hari ubushake ushobora nabyo birajyana ku bitekerezo yatanze nibyo koko turanamushimira kubera hari igihe abantu babivuga bihuta ntibabigarukeho ariko harimo byinshi n'ubundi twagiye tugarukaho bisanzwe biri muri itegeko nshinga ndetse biri no muri na rigroupement d'ordre intérieur kugira ngo kubigarukaho no mu yandi mategeko hari ubwo biba ngombwa ko tugaruka ku bintu byavuzwe na constitution kugira ngo nyine bigire ubwuzuzanye kuri ya area cyangwa se cya cyiciro cy'ubuzima kiri kuvugwa aha ngaha turi kuvuga ku bijyanye no kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma byabaye ngombwa ko bimwe mu byari byashyizwe no muri constitution byongera kugarukwaho kugira ngo bigendane byose bifatanye turabimushimira ko yabyibukije ko birimo akanatanga n'igitekerezo ko hakongerwamo ahubwo igihe habayeho kuvugurura guverinoma
haka Perezida wa Repubulika agatanga umurongo w'iyo guverinoma ashyizeho ko nabyo zafasha ko Minisitiri w'Intebe ashingiye kuri uwo murongo watanze yajya ageza ku Nteko Ishinga Amategeko gahunda y'iyo guverinoma. Igitekerezo cyiza nacyo numva cyashyirwa mu bindi bizakomeza gusuzumwa n'inama y'abaperezida. Hari n'ikindi yatanze ku mabwiriza ya Perezida iyo nyito n'ibitahindurwa iyo urwego nabyo ni ibintu byazasuzumwa anatanga n'ingero zo mu bindi bihugu turamushimiye. Ndibwira ko n'ubundi gukomeza gusuzuma ibi bitekerezo byose bigize izi ngingo hazabaho no kurebera nk'uko n'ubundi bimwe byashingiweho harebeye ku bihugu n'ubundi hazakomeza abantu baza gukomeza barebere ku biri bikorwa n'ahandi dushobora kwigana cyangwa se gufata natwe nk'ibintu byiza byadufasha kuko abantu tutari mu karwa turi mu isi irimo abandi bakora nabo abantu babireba bakareba ibikwiriye akaba ari byo gushyiraho. Nyakubahwa Speaker ndisegura kuko wenda nshobora kuba hari ikibazo ntumvise neza cya Honorable Mukayishore tugeze tugira ikibazo tekinike ariko mu mwanya tukegeranya kugira ngo turebe niba twacumvise neza cyangwa se niba ntacyo nasimbutse musubiza ngo twihanganire ndagira ngo twisegure ariko mu gihe twaba tubonye hari ikibagiranye nshobora kuza kugarukaho muze kunyihangana. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Visi Perezidante Madamu Kabagwiza kuri ibyo bisobanuro mutanze ibibazo byari byabajijwe ndetse n'ibitekerezo byatanze byatanzwe n'abanyakubahwa abadepite basabye ijambo. Hari rero nanone abadepite basaba ijambo kuri lisite ya gatatu n'abadepite batandatu depite Ndagijimana, depite Rwaka, depite Izabiriza, depite Bitunguramye, depite Nyabyenda na depite Uwambaje. Ijambo ni rya depite Ndagijimana. Murakoze nyakubahwa Madamu Perezidante kumpa ijambo. Ndabanza nshimire abagize komisiyo barangajwe imbere na nyakubahwa Visi Perezidante umurimo mwiza bakoze wo kugira ngo tuvugurure iri tegeko ngenga. Nubwo jyewe rwose ndishyigikiye kandi nishyigikiye no kwihutirwa kwabyo ariko hari utuntu hari ibibazo ndi kwibaza. Nibyo koko mu ngingo ya 40 ya 41 ya 42 yewe no kugeza kuri 44 bavuga ibigenzurwa muri rusange ariko bireba politike ya leta muri rusange. Aba numva yari politike ya leta muri rusange iyo tugiye kugenzura Minisitiri w'Intebe niwe tuha politike ya leta muri rusange hanyuma abaminisitiri bakaduha politike ya leta ku byo bashinzwe. Nge rero mu mutwe wa gatatu nibajije impamvu twebwe dushyiraho gusa uburyo Inteko Ishinga Amategeko igenzura ibikorwa bya guverinoma na sena ndetse uburyo igenzura ibikorwa bya guverinoma ariko ahangaha ntitugaruke ku byo twibandaho kuko mu by'ukuri politike ni rusange amategeko ni rusange nuko twavuze amateka ariko hari ibintu byinshi twagiye tuvuga muri rusange kandi twagombye kugarukaho ku buryo bw'umwihariko ku buryo twebwe tugiye kugenzura guverinoma ari byo twibandaho. Naha ndavuga nka politike sekansiyeri, aha ndavuga nk'ibintu bita igenamigambi sekansiyeri nayo, aha ndavuga nka evaluation ya politike ntazo zikunze kubaho rimwe na rimwe, hakabaho bashyiraho bije nta evaluation ngo ku mushinga uyu n'uyu ugasanga twebwe biratugora. Ikindi kandi nabonye tutashyizeho mu kugenzura twebwe tugenzura tuvuga ngo turemeje nyamara hari ibikorwa byambukiranya ntituvuge ngo iki gikorwa cyageze wenda aho tukiboneye adushubije tugenzuye cyageze wenda muri 65% kugeza cyangwa 70% cyangwa se kiri muri green cyangwa kiri muri yellow. Aha rero nagira ngo tuzarebe muri uyu mutwe wa gatatu tuzarebe muri mutwe wa gatatu niba ibyo bintu tutabishyiramo kugira ngo turebe nabo bamenye ibyo bagenzurwaho atari
ikindi nyakuba madamu speaker ndi kwibazaho muri ingingo ya 82 n'ingingo ya 83 banditse handitswemo ko inteko itanga ibaruwa ku muntu igaragaza ikosa ministre yakoze mbese niba ministre yakoze ikosa ubundi ni kwe tumuvanaho ariko ndumva premier ministre na his excellence ariwe bagombye kumuvanaho kuko n'ibikosa deja ryarangije kumenyekana twebwe rero turagaragaza kaho ikosa rihari kandi mu byukuri gutumiza umuntu no kugira ngo tumenye niba koko ari ikosa ariko twebwe twarangije tuvuga ko ari ikosa numva rero sorry numva rero twebwe aha ngaha twazareba niba dushaka kumenya niba hari ikosa ryabayeho aho kugira ngo tuvuge ngo ni ikosa yakoze tukandika turi muhamya kandi mu byukuri tutagiye muri modalite zose murakoze Akoze jambo ni rya depute rwaka kuzi jambo kandi nshyigikiye umushinga w'itegeko kandi ko n'ubwihutirwe ndabushyigikiye hari byinshi byavuzwe n'abagenzi banjye byiza numva ku mugani nk'uko nyakuba vice presidente kuri itsinda yavyemeye ko bizitabwaho simbigarukaho reka mvuge icyo kindi nsigaranye kimwe nashakaga kuvuga ni ikirebana n'uburyo igenzurwa rikorwa nyuma hagafatwa imyanzuro n'inteko rusange iyo myanzuro yamara gufatwa ugasanga urwego rwari rwasuzumwaga ntirubyemeye havuka ikibazo iyo havutse ikibazo rero ni ibintu usanga biteye ikibazo gikomeye kuko bishobora no kugira ingaruka no kuri abakoraga iryo genzura nyuma ugasanga bigize ingaruka no kuwari uyoboye n'iryo tsinda ahubwo cyangwa na bagenzi be bose kuko ni ibintu bijya byigeze kubaho numva rero hari hakwiye gushyirwaho hitawe kuri izo experience ziba zarabayeho hagashyirwamo nk'ikintu cya niba nta kitu cya protection cyangwa se ikintu cya contre verification kuko ni ukuvuga ngo urwego rurasuzumwe raporo iratanzwe iremejwe ariko urwego rushyira mu bikorwa ntirubyemeye habaye nk'izo mpaka byagenda gute nyuma y'aho ngaho kusanga bitera ibibazo bindi bivuka nyuma kandi n'icyemezo cyaramaze gufatwa bikagira ingaruka zindi ku bantu bari bagize cyane cyane ibyo tsinzi byakoze control yagiye muri iryo genzura nicyo nagira ngo turebe niba hari uburyo muri iri tegeko hashyirwamo ingingo zigaragaza igihe havutse ikibazo nk'icyo noneho ikindi cyakorwa kugira ngo impaka zishire kandi n'ukuri kugaragazwe neza murakoze nyakubahwa speaker murakoze ijambo ni rya depute Izabiriza cyane nyakubahwa speaker kumpa ijambo nagira ngo nanjye ntangire rwose nshimira itsinda ry'abadepite ryize uyu mushinga imbanziriza mushinga reka nkumva ndetse rwose njye nashyigikiye cyane ubwihutirwe vuga kandi ko ibibazo byinshi byajyaga bigaragara muri raporo y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta ndetse ababaye muri parke ndetse n'abari muri parke kimwe n'abari muri bije muri komisiyo ya bije bari mu bantu bishimiye cyane uyu mushinga kuko ibibazo byahoraga bigaruka buri mwaka imyaka itanu igashira nta gisubizo umuntu arimo kubona cyangwa se bihora bigaruka muri raporo iyi niyo nzira ngiye mbona rwose yo kuzakemura biriya bibazo byahoraga bizunguruka bikabura igisubizo ngira ngo rero rwose mbikuye ku mutima nyishimire cyane abagize igitekerezo cyo gutangiza uyu mushinga ikibazo nari mfite cya mbere mu by'ukuri turi muri BFP hari igihe za clusters zitegura nyine ibyo ziba zigomba gutegura dukuri hakurikijwe biba byasabwe twese turabizi imirimo tuba dufitemo
visa clusters ari zimiburire cyangwa se n'izindi zose uko imibereho myiza n'izimari uko zingana nare mu byo bagiye bavuga nagiye nkomeza kwibaza uburyo hazabaho nyine imikoranire ya commission by'umwihariko yenda y'ingengo y'imari na clusters muri cyagihe iyo mikoranire izagenda gute ahare nagira ngo yenda baze kunsobanura niba muri tegeko mese mu buryo bwo gutekereza mwishyirwa mu bikorwa by'iyi inshingano ya commission y'ingengo y'imari yahawe uburyo mbese bazakorana na muri cyagihe nyine cya BFP muri cyagihe cya clusters bizagenda bizamo bite iyo mikoranire kugira ngo no mwisuzuma igihe kizaba kigeze ibyiza byateguwe kugira ngo nanone bihererekanye nibizaba nibyo PAC ifite mu nshingano cyangwa se n'izindi commission aho nagira ngo ntago numvise neza ubuntu mbese bizahuzwa icya kabiri hari inzego zitanga raporo ziba zigaragaza ibibazo bimwe bishingiye ku mishinga iba yakozwe anagaragaza yenda nk'urugero rumwe umushinga runaka kuba ku muhanda kubaka si ibikorwa remezo runaka uwo mushinga hakaza kuvukamo ibibazo byo kudahemba nk'abaturage ibyo bibazo bikazagaragarira muri raporo y'umuvunyi yenda abaturage bakageza ikibazo ku muvunyi cyangwa se no kuzindi nzego za komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ibintu nk'ibyo aha rero nagira ngo naho nsabe ibisobanuro uburyo mbese ibi bibazo bizajya komisiyo ibishinzwe uburyo izagihuza n'ibi bibazo bizabyagaragajwe muri izi raporo zitandukanye ariko zifite ibibazo bishingiye ku mishinga runaka iba yakozwe ibyo nari nifuza ko bifite ibisobanuro nyakubahwa speaker murakoze ijambo ni rya depite bitunguramye murakoze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite kongera kumpa ijambo nagaragaza ko kuri lisite ya kabiri ntari nashoje ko nagize ikibazo cya tekinike nari nsigaranye ibitekerezo bitatu icya mbere ni ikijyanye n'indahiro abantu bazaba bahamagajwe bashyigiye kuri iri tegeko ngenga abenshi ni abarahiye imbere y'inzego nkuru z'igihugu nkibaza uburyo ki bazongera kurahira cyangwa se ni abakozi ba leta kandi indahiro mu itegeko muri sitati usagira abakozi ba leta twayikuyemo kubera impamvu nagira ngo usabe abagize itsinda bakuriranya kwa vice perezida bamfashe gusobanukirwa neza iyi ndahiro uko izahuza n'ariya mategeko andasanzweho icya kabiri ni ikijyanye n'ibihano hari aho tuvugamo ihazabu y'amafaranga no gufungwa nibazaga ese birashoboka ko dushobora kuma mu bihano byo mu rwego rw'akazi kubera ko amakosa n'ubundi aba yakozwe mu rwego rw'akazi kandi bifite iyo bibaye ari nk'umutungo hari ibindi bikurikira biri mu yandi mategeko naho nagira ngo bampeho ibindi bisobanuro byimbitse kugira ngo numve impamvu ya biriya bihano kubera ko ushobora gusanga byateza ikibazo ku nteko ishinga amategeko yaba ari umutwe w'abadepite cyangwa se umutwe wa sena kuko birasaba ko inteko igira abantu babikurikirana bemeza aho icyaha cyabereye cyangwa se umucamanza azaza ku nteko y'icyaha cyabereye cyangwa se kugira ababazwa aribo badepite kandi muzi ko bitoroshye kubaza umudepite ushingiye kuri iminota asanganwa icya nyuma ni ukubariza muri komisiyo igihe hasuzumwa raporo z'inzego nari ifite igitekerezo ko bishobotse ko kubariza muri komisiyo byakorwa gusa hasumwa inzego z'inzego igihe hagaragaramo ibibazo bya ruswa ibibazo byo guhombya leta cyangwa se gukoresha nabi umutungo wa leta mu bindi byiciro byakurikiraho muri raporo z'inzego bishobotse tugagaruka ku gitekerezo cyo kungurana ibitekerezo n'uhagarariye guverinoma hagamijwe kugira inama guverinoma kuko hari harimo
ibibazo bijyanye rimwe na rimwe n'amabanga y'akazi akomeye y'igihugu uburyo tutahita twakabaye tujya inama nk'uko biteganywa mu nyandiko zimwe na zimwe zikomeye zirimo iki gihugu bivuga ngo inteko ishinga amategeko ishobora kugira inama guverinoma murakoze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite murakoze ijambo ni irya depite nyabyenda murakoze nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nanjye nagira ngo ngaragaze ko nshyigikiye ishingiro ry'umushinga w'itegeko ngenga arizo ku bijyanye no gushyikiriza inteko gahunda ya guverinoma mu ngingo ya 13 bavuga ko minisitiri w'intebe ashyikiriza inteko gahunda ya guverinoma mu minsi 30 uhereye igihe yatangiriye imirimo hanyuma bakavuga ko umunsi wo kugezwaho gahunda wumvikanwaho n'aba perezida b'imitwe yombi y'inteko ishinga amategeko bakabimenyesha minisitiri w'intebe nibura iminsi 7 mbere bakongeraho ngo iyo bishoboka nagira ngo bazarebe niba iyo bishoboka ari ngombwa kubera ko niba minisitiri w'intebe mu minsi 30 agiye ashobora gukora gahunda ya guverinoma azashyikiriza inteko ishinga amategeko bikaba itegeko nshinga ryarabyemeje n'itegeko ngenga rikayiha iminsi 30 kumvikana gahunda y'umunsi bazahamagariraho minisitiri w'intebe bikwiye kuba nibura mu iyo minsi 7 kugira ngo nawe ashobore gupanga gahunda z'ibikorwa bye naho nitwemera ngo iyo bishoboka bizaba bivuze ko no mu minsi 3 bashobora kubimumenyesha kandi nawe hari gahunda nyinshi agomba gutegura kugira ngo mu gusuzuma uyu mushinga ingingo ku yindi bazabiganireho barebe niba kuvuga ngo iyo bishoboka ari ngombwa murakoze nyakubahwa perezida Ndashimenya ko wasipika kumpa umwanya w'ijambo ndashimira n'itsinda ryatangije uno mushinga w'itegeko kandi nshyigikiye n'ishingiro ryawo nyako wasipika ndagira ngo mbaze nino presentation yari aho nyakubahwa visi perezida yatubwiye ko politiki ya leta izajya isuzumwa na komisiyo nyuma y'imyaka 4 igiyeho kugira ngo irebe aho igeze nibajije impamvu bashyizeho imyaka 4 ndagira ngo bansobanure icyo cyashingiyeho kugira ngo bavuge ko izajya isuzumwa na komisiyo bireba mu gihe cy'imyaka 4 igiyeho hashingiwe kuki atavuzwe indi myaka icyo ni icya mbere nyakubahwa spika hari n'ikindi bavuze mu bijyanye n'ubwihutirwe bw'iri tegeko bagaragaje ko hifuzwa ko natwe ubwacu muri manda imyaka dusigaranye twazarikoreshaho nibyo byiza ariko hano nibaje ntese niko muri iri tegeko hari aho bateganya amateka ndetse harimo naho bateganya amabwiriza y'ibizagenda bikurikizwa amabwiriza ya nyakubahwa perezida wa repubulika ndetse n'andi mateka y'ibizashingirwaho kugira ngo bimwe na bimwe mu biteganywa muri iri tegeko bishyirwe mu bikorwa aha natanga nk'urugero ku ngingo ya 59 aho bateganya amabwiriza ya nyakubahwa perezida wa repubulika niba ntibeshye aho bagaragaje ko azajya agena ibindi bizajya byubahirizwa cyangwa bishingirwaho mu buryo bwo kugenzura cyangwa gukurikirana imyanzuro ibindi byajya bikurikizwaho mu gihe cyo kugenzura raporo ya komisiyo y'inzego zihariye ndetse na za komisiyo ndetse n'inzego zihariye ziteganywa n'itegeko nshinga aha ngaha ni ikihe cyizere baduha cy'uko ayo mabwiriza cyangwa se ayo mateka ateganijwe muri iri tegeko ngenga azihutishwa kugira ngo koko cya cyifuzo cyacu cyo kugira ngo muri no manda dusigaranye tuzagira icyo turikoraho bishingiye ku biteganijwemo ni ikihe cyizere gihari baduha kugira ngo ibyo bintu bizihutishwe tubashe kubikora koko dushingiye kuri ibyo biteganywa n'amabwiriza ndetse n'amateka ndabashimenya ko wasipika
murakoze banyakubaha badepite kuri ibyo bibazo mubashije nyakubaha Vice Presidente Eda kuri itsinda nagira ngo mufate umwanya kugira ngo musubize ibyo bibazo byabajijwe Nakoze nyakubaha speaker umwanya ngo nsubize ibibazo n'ibitekerezo byatanzwe n'abanyakubahwa badepite nanabashimira kuri ibi bibazo n'ibitekerezo bituma umushinga urushaho kumvikana ku bibazo bya depite Ndagijimana ngira ngo n'ibitekerezo byinshi yagiye atanga harimo ndetse n'ibigenzurwa bigaragazwa mu ngingo yagiye agaragaza cyane cyane y'ibisobanuro by'amagambo hari ibyo yifuza ko byakongerwamo nk'uko nakomeje kubivuga ibitekerezo byiza byose ibintu byose bishobora gutuma uyu mushinga w'itegeko unoga kuzava mu itegeko ridufasha kunoza imikorere yacu mu bijyanye no kumenya no kugenza ibikorwa bya guverinoma byose bizitabwaho mu gihe cyo gusuzuma uyu mushinga n'uwemerezwa ishingiro ntabwo nabasha kubijyamo muri detaye byose numva ari cyo kwisubizwa natanga ibindi bitekerezo yanatanze kujya uburyo twajya turushaho kumenya ibikorwa byakozwe za pourcentage ndagira ngo nemeranye namwe niba bishoboka ko hari ibitekerezo byinshi byiza dufite bishobora kujya binoza imikorere ya buri munsi yaba iyo mu makomisiyo yaba se ibijyanye n'ibikorwa by'umudepite wese ku giti cye nk'umuntu watowe n'abaturage ufite ibitekerezo byose ni byiza kandi bizakomeza kugenda byubaka navuga sisiteme bizakomeza kugenda zunganira itegeko ingenga rya ryo byose twaba dufite ku bijyanye na oversight ariko ntabwo ariko byose bishobora kujya mu mushinga w'itegeko ahubwo nibwira ko bya abantu bajya bareba ibidufasha koko kurushaho kumenya uko igikorwa cyarangiye ni pourcentage zingahe ibyo byose ni isesengura ku ruhande rwa za komisiyo ndetse n'abatekinisiye bagenda bafasha za komisiyo dufite abashakashatsi dufite abakozi b'uburyo bwose bashobora kunganira komisiyo mu buryo bwo kugenda tureba koko uko yabitekereje yabitanze nk'ibitekerezo biri mu muhondo biri mu mutuku biri mu cyatsi kibisi ariko dushobora gusanga umushinga w'itegeko atari ngombwa ko bizamo nibwira ko ariyo mpamvu tutabishyizemo ariko igihe cyose abantu babiganiraho bareba neza umurongo zahabwa aho yibazaga ko ahagaragaza ko ibaruwa igaragaza ikosa ryakozwe buriya mu mikorere y'inteko zishinga amategeko mu isi hose oversight ibiganisha mu kugera iyo ikomeje kagera kuri za ndunduro zigera za etape zose zigenda zigaragazwa kandi usanga duhuriyeho n'intego zishinga amategeko hafi ya zose mu isi amakosa aba agomba kugaragazwa kugaragaza amakosa ntabwo bivuze gukuraho ugize guverinoma kuko iyo nshingano ntabwo ari inteko ishinga amategeko ugize guverinoma akurwaho n'uwamushyizeho kuko nk'uko yanabivuze ashobora gushingira kuri ayo makosa cyangwa se akaba yashingira ku zindi mpamvu ze bwite nk'uko n'ubundi biri muri discretion y'umushyiraho ariko ntabwo bibuze inteko ishinga amategeko kuba yagaragaza amakosa aho yayabonye icyo gihe iyo yibeshye byaba ari unfortunate ariko ubundi nayo iyo yibeshye uko ifite ugukosora bijyanye n'ibibazo bya depite Rwaka ko yavuga ko hari contre verification ikenewe ndetse no kureba uburyo ihavuka impaka ku kibazo runaka komisiyo yaba yasesenguye ikagenda yende inagaragaza n'amakosa n'ibindi hagombye kubaho uburyo numva gasa n'ubiganisha mu buryo bwo kurengera abagize ya komisiyo cyangwa se abagize rya tsinda yaba ari komisiyo ihoraho cyangwa adhoc cyangwa se yigenzura yaba yarahawe akazi runaka nk'uko amategeko abiteganya kugira ngo nabo bagire iyo protection ibagaragariza igaragaza ko ibyo bakoze ntabwo batari bagize niko nabyita
kureba uburyo mu ngingo cyangwa se muri uyu mushinga gutsinda cyangwa se abadepite cyangwa se iyo komisiyo yabaprotege nibwira ko n'ubundi kugena izi ngingo ndetse n'umuzindi zari zisanzweho hasanzwe harimo amahame atuma umudepite utanze igitekerezo cyangwa se haba ari muri komisiyo haba mu nteko rusange mu mirimo ye ubundi atagikurikiranwaho nk'aho ari icyaha cyangwa se amakosa runaka yakoze ahubwo nawe akabikorana bwa bushishozi bwa bunyangamugayo bya bindi byose twagaragaje bikomeza kugarurwa muri uyu mushinga ariko mu gihe cyo gusuzuma haramutse hari ikintu kititaweho cyangwa se cyumvikana ko cyanoza kurushaho imikorere cya proteja neza inshingano dufite nabyo ngira ngo abantu bazanire depite Izabiriza shimye cyane uyu mushinga uje gusubiza ibibazo byinshi byakomezaga kugaragara muri raporo yagarutseho by'umwihariko y'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta natwe turamushima tugumana n'icyizere ko koko biza kubisubizo kuko n'ubundi bimwe byari bisanzwe biri mu mategeko ariko noneho uburyo bw'uyu mushinga buraza yenda butanga detaye zidufasha neza kubishyira mu bikorwa uko bikwiriye kugira ngo kuko tubashe no gukurikirana by'umwihariko amaraporo tugezwaho kandi rimwe na rimwe batugaragariza amakosa cyangwa se ibintu bitatunganyijwe yakomeje kwibaza imikoranire ya komisiyo ya budget na za clusters dusanganywe ibi nabyo ndabigarura mu rwego rw'imikorere n'imikoranire rimwe na rimwe bitari ngombwa kubizana mu mushinga w'itegeko ariko uko tugenda dukomeza kunoza imikorere n'uburyo duhana amakuru hagati yacu inzego zacu zitandukanye ibyo byose nibwira ko ari bintu bizakomeza ntabwo uyu mushinga waje gusimbura ibyo dusanzwe dukora byiza dushima imikoranire ya komisiyo ya budget na za clusters birakomeza ahubwo noneho mu buryo icagaragajwe aha ngaha ni uburyo noneho iyo ibyo komisiyo ya budget yabashije kugeraho ishobora kureba ibyo igenda ko byakurikiranwa n'izindi komisiyo ko ibona byinshi kandi itashobora gukora mu gihe cyose no mu gihe gito byumvikane rero ko ari uburyo bwo kugira ngo ya mikoranire ishoboke kandi two kugira icyo dutakaza mu makuru cyangwa se mu byo twakagombye kumenya no kugenzura ku bibazo bya ku kindi kibazo Depite Izabiriza yavuze ushingujemo ibibazo kugira wenda harimo nko kwishyura abaturage ikagaragara mu zindi raporo ibyo byose nabyo ndabishyira muri kategori y'imikorere imikoranire amakuru tubona muri komisiyo zimwe yunganira ate ayandi yo mu yindi komisiyo yunganira ate imirimo ya komisiyo runaka iri kugenzura cyangwa se igikorwa runaka kiri gukorwa mu bijyanye no kumenya no kugenzura cyemejwe n'inteko rusange cyangwa se gikurikije byemejwe ibiteganywa n'itegeko ibyo byose ndabishyira hamwe ntabwo bikuraho iyo mikoranire no gukomeza twuzuzanya mu guhana amakuru uretse no kuyahana no gukomeza twese dusoma inyandiko tuba dufite nk'abadepite kugira ngo mugende muri komisiyo runaka ariko nzi neza ko ari raporo yindi runaka yavuze ku kindi kintu bashe guhuza ibyo bitekerezo n'ibindi turi gusesengura cyangwa se turi kujyaho impaka muri komisiyo yacu depite bitunguranye ibibazo yabashije yifuje ko indahiro aha ngaha yazahuzwa n'ibindi biteganywa n'amategeko ku bijyanye n'indahiro cyangwa se iby'amategeko yagiye yongera ku bijyanye n'indahiro ntabwo mbitindaho nabyo numva ari ibintu bishobora kuzaganirwaho bikaribwa kuko umurimo wo kugenzura urwego no gutanga amakuru uba ugeze ku yindi etape kandi nayo ifite uburemere bwayo abantu bazareba igikwiriye aho ngaho kugira ngo ibyo umuntu agiye kubwira komisiyo biba ari bya bintu ashobora kuzabazwa ashobora kuzakurikiranwaho mu gihe yaba atayibwiye amakuru afite kandi yafashaga komisiyo cyangwa se ayibwiye bitari byo mu rwego rwo kuyiyobya ibyo nabyo birashoboka yavugaga yatangaga n'urugero sorry igitekerezo cy'uko abantu bagoma ku makosa yenda ibyaha bakabireka
byo nabyo ni ibintu byazaganirwaho tukareba icyo dushaka kwita amakosa n'iki ibyo dushaka kwita ibyaha n'iki tukareba igikwiriye mu gusuzuma umushinga ku bijyanye n'icyo yavuze cyo kuba abantu bakwita cyane mu bibi byo kumenya no kugenzura bakareba cyane ujyanye na ruswa micungire mibi yaba yakozwe cyangwa se ishobora kurangwamo ruswa ahandi bakaba bajya inama gusa nongera abantu babijyamo inama ariko icyo nongera kugarukaho numva nemera nk'umudepite numva twese dushobora kuba twemeranyaho kuko hari inshingano inteko ishinga amategeko yahawe yo gushyiraho amategeko yashyiraho yabanje kuyajyaho impaka iyindi nshingano ya kabiri ni ukumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma hanyuma hakaza nanone ingingo iteganya ko itegeko ngenga rigena nyine uburyo ibyo bikorwa byo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma bikurikizwa n'uburyo bikorwamo ntabwo rwose numva ishinga amategeko mu nshingano yahawe harimo kujya inama ubundi bishobora kuzijya mu buryo butandukanye mu biganiro cyangwa se mu biganiro biri gukora ariko gufata umwanzuro wo kujya inama menya hari nayo yaba iri gutandukira cyane ku bijyanye n'inshingano zayo twareba mu gusuzuma umushinga kuko kujya inama nk'urwego rwahawe inshingano yo kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma nabyo ngira ngo bishobora kuzana ikibazo Depite Nyabyenda igitekerezo yatanze kizitabwaho ahavuga ngo aho tuvuga kuri Premier Ministre ahabwa kiriya gihe bishoboka harebwa niba ari ngombwa ibyo ngibyo by'abantu basubiza kubijyaho inama kuko barebe igikwiriye mu myandikire no mu mikorere Depite Uwambaje yabajije igishingirwaho kugira ngo politiki isibe yasuzumwa nyuma y'imyaka ine aho avuga ko atumva aho imyaka ine ituruka uretse by'ukuri ikurikije amahame mpuzamahanga n'ukuntu akomeje ingaruka ko tutaragarwa turi mu isi ifite izindi ntego zishinga amategeko turi mu isi isanzwe ifite separation de pouvoir ibindi bihugu nabyo mu isi ifite ibihugu byinshi bifite separation de pouvoir intego zishinga amategeko zikora oversight ndetse hari n'ibihugu duhuje yenda na regime dukoreramo ibyo byose ni ibintu abantu bagenda bifashisha bakareba igikwiriye turi mu muryango mpuzamahanga tujya tujyamo igakora amadebate tugafata za resolution tukagira ibintu dushobora kongera kunoza kurushaho duhereye muri izo debate tujyamo iyo twahuye n'abandi iyo urebye rero usanga iyi myaka ine igaragara henshi isa ni naho byumvikana ko ya politike yaba yarashyizweho yakagombye kuba ifite aho igeze naho igejeje igihugu cyangwa se inzego zayishyizeho kugira ngo abantu babashe kuba bayisuzuma barebe koko niba yarashubije cyangwa iri gusubiza ibibazo cyangwa se n'ibidakwiriye kuvugururwa niko rero mu by'ukuri cyatekerejweho ni ukubihuza n'iby'abandi hirya no hino aho ushobora gusanga yenda bafata itatu abandi ugasanga bafata itanu abenshi ugasanga bafata ine ariko ugasanga ahanini ikirebwa ni imyaka ikwiriye kugira ngo habe haba ibikorwa bifatika ko nyuma y'umwaka umwe nanone nyuma y'ibiri ntabwo wavuga ngo ugiye kureba niba politiki yaragejeje abantu ku byo yagombaga kubagezaho kandi nanone yenda icyishakisha n'agishakisha za strategi zatuma ibasha kugerwaho nk'uko byifujwe ijana ku ijana kugira ngo ahanini ni ibyo ahandi twavuga twabihuye ni muri ubu buryo bw'imikorere buriraho n'abantu ingingo ya 59 ngira ngo amabwiriza arimo ya perezida yayitiranije n'amabwiriza ya perezida wa repubulika turavuga perezida w'umutwe waba umutwe w'abadepite cyangwa se perezida wa sena amateka rero kugira ngo nta mpungenge zo kuvuga ngo aya mateka azashyirwaho gute nta nubwo ari amateka ni amabwiriza yo kuri urwo rwego ariko nawe yanatanzweho ikindi gitekerezo na nyakubahwa visi perezida abantu bazareba neza inyito yayo nibwira ko ubwo noneho dusuzuma abandi tukabagenzura tukamenya ngo iteka ryaratinze
iteka ryashyizweho ryashyizweho n'itegeko ariko rimaze imyaka 56 bitarashyirwaho nibwirwa kuko tugenzura abandi muri ubwo buryo rimwe na rimwe tukanagaya n'iteka yenda ryaba ryaratinze gushyirwaho kandi yenda rikaba ryatera itegeko kutajya mu bikorwa kuko byifuzwaga nibwira kuko noneho twebwe bene aya mabwiriza yakagombye kujyaho kugira ngo turusheho kunoza imikorere yacu twebwe tuzaba mu ba mbere kuyashyiraho ndetse no kuyakurikiza banyakubahwa umushinga twabagejejeho ukuruyemo ayo mabwiriza urimo iyo migereka niba harabayeho utabisobanura neza uko bimeze abantu baza kubisobanura ariko iyo migereka irahari yarateguwe ngibwira ko bitazatinda bivuze ngo ubundi yagombye guhita abantu bareba biteye no muri iryo suzuma ry'umushinga bikarebwaho ku buryo ndetse aya mabwiriza yasohokera rimwe n'uyu mushinga w'itegeko ngenga mu gihe cyose gishoboka nyakubahwa perezida w'umutwe w'abadepite nyakubahwa visi perezida banyakubahwa abadepite ibi bibazo n'ibitekerezo byari byatanzwe n'abanyakubahwa abadepite nibwira ko twagerageje kubasobanurira uko babyifuza cyangwa se uko babitekereza cyangwa se bibafasha kuriyanta neza ibitekerezo byabo n'ibitekerezo mu mushinga w'itegeko ngenga twabagejejeho twizera cyane ko ushyigikira ishingiro ryawo ndetse ukemeza n'ubwihutire bwawo kugira ngo ubashe kuzawushyira mu bikorwa murakoze akoze nyakubahwa visi perezidante Madamu Kabagwiza kuri ibyo bisobanuro mutanze ibibazo byari byabajijwe ndetse n'ibitekerezo byagiye bitangwa birumvikana ko nitumara kwemeza ishingiro ry'umushinga w'itegeko ibyinshi byatanzwe nk'ibitekerezo bizitabwaho mu gusesengura mu buryo bwimbitse umushinga w'itegeko ni umwanya rero wo kwemeza ishingiro ry'umushinga w'itegeko tubinyujije mu itora turi abadepite 75 abadepite 74 nibo bemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko ngenga ntawaryanze ntawarufashe mfabusa akaba ari imwe ishingiro rero ry'uyu mushinga w'itegeko ngenga rigena ibigomba gukurikizwa mu kumenya no kugenzura ibikorwa bya guverinoma rikaba ryemejwe ngira ngo mbashimire banyakubahwa ba visi perezida banyakubahwa abadepite uyu mushinga w'itegeko ngenga rero ukazasuzumwa n'inama y'abaperezida kandi nk'uko byasabwe ukazahabwa ubwihutirwe kugira ngo dutangire kubikoresha ubwo ibindi bitekerezo bikazarebwaho byagiye bitangwa mu gihe uyu mushinga w'itegeko uzagusuzuma mu buryo bwimbitse nagira ngo rero dushimire cyane itsinda ryatangije uyu mushinga w'itegeko ngenga mbashimire namwe banyakubahwa kuba visi perezida banyakubahwa abadepite kuba mwemeje ishingiro ry'umushinga w'itegeko kandi mwagaragaje abafashe ijambo ko mushyigikiye ubwihutirwe rwabo aba rero mbashimiye ibyari kuri gahunda y'uyu munsi tukaba tubisoje gahunda y'inteko rusange n'ejo kuwa kabiri tariki ya 19 ukwakira 2021 1:00 akaba ariho kugezwaho na minisitiri w'ubucuruzi n'inganda ibisobanuro mu magambo ku bibazo byagaragaye muri gahunda y'uruganda iwacu CBCs murakoze rero mugire umunsi mwiza.